Nagiye ngomba kugaruka sinema. Yeye na amandi. Il y a le Peter Singwell. Il y a le passé. Tu dois regarder Ugomba. Tu dois regarder le présent. The present of the person. Il va présenter, il te goûte. And then, Ukareba Gukomeza. So muri amezi atandatu inane muri kumwe kuba naranagwa mushaka directeur ya Peter Shoze gutumushira mu rugo ndashoboka ari umuco ngo mukora just 6 mois winane ukareba n'ese dating ugashaka kuvuga ngo dating yatwara nk'igihe kingana gute nyine dating kugira ngo ibe muri process yo guhita umugira ni genuine kimwe umuntu uburinda ya nyandaya umugenje amezi atandatu nubwo yakwihisha gute nubwo yakwihisha gute ubumenye ubunya ubona byibuze bimenyetso ari ukuntu akugera imbere ari kunuka igitsina cyangwa ari kunuka prudence burya ari akantu kamuponyoka ukumva kabivuyemo kutitaba telefone burya nanga umugore utitaba telefone Yesu Kristo w'i Nazareti iyo nguhamagaye rimwe ngakomagara kabiri ngakomagara gatatu hanyuma ukaza kwitaba nyuma y'iminota 50 ngo sheri nango nanyumva kayiri muri sakaje cyo kwari kabagore baterera njema in general maze kubona bo ale usibye aba girlfriend bacu twebwe abasore bo bamaze kubimenyera iyo umukobwa umuhamagaye gatatu adafite telefone twasumira ko yayirambitse telefone ashi naka kajama nako kakanesha umutwe ariko abagore bo mu ngobo abagabo basigaye bakomprene ngo njenga n'abagabo benshi arabati abagore ntago bajya bitaba telefone n'abagabo ntago bajya baganiriza abagore reka nkubwire ikintu kimwe burya ikintu ni doctrine ugomba kwicaza umugore ukamugira rero ndagukunze nanga ikindi ewa nuko bitahara umenye ko rimwe kabiri gatatu ibintu birasenyuka simbikunda njye umugore wanjye mwamagara rimwe kabiri gatatu sha ngahita ngubita umukobwa wanjye wa mbere telefone mama ikwapi iko mu dushe bombo atacyanita aho ngaho n'amasaha abiri namureke me wagiye mu mugi wagiye Nyarutarama ariko madamu urasohotse umenye ko mfite uburenganzira bwo guhamagara kuri video no kuri call uko mbishaka so akagenda afite wasiwasi agasanga n'umunsi warenze nanahamagaye kugira ngo namubangamira just nimba ari umutipe utajya uhamagara umugore we ni ngewe ari kunshitura rimwe mu minsi itanu ushobora kukugonga ugasanga iri kuri video nimba ari ikintu ambwira ngo acyumva vuba megabyte iyo ari hanze bamubwira ngo nushiti ya 20,000 je takuwa bien kugira ngo uriyabe bashajere wabe bafashe shaje tia telefone mu soneri menaza kukwita emergency sawa wendi akubanza nawe na kizero gi oya nono ikibazo naga ari kizero ikibazo ni kumu protectinga burya umugabo ni umutwe kandi tugomba kuzuza kuba umutwe ubusirimu naga ari leser ubusirimu ni gukontrola genda ngubuje kugenda nago nabandi umusirimu ariko kugukontrola ugiye wese gukontrolera ikibazo itsoke na kibazo none se ko bagore bavuga ngo iyo umukontroye ahita ava iyo umugabo afite insecurity naganyizera kubera icyo drama nagabasha ku rugo avemba umuntu ushaka urugo nagagira iriya bicu umuntu ushaka urugo aramanuka umuntu ushaka urugo aba ari humble buryo umubonye umuntu azamuka umenye ko afite abatipe babiri bane bamugurira iPhone so wowe uje gukompleta so kugeza kuri uno munota rero uko ikiganiro cyatangiye mu cyumba gitangiye ndumva none ugiye kugira ngo kugikorte yego none Joshua ndabizi prophet Joshua ndabizi uri umujanja cyane uburyo uvuga uburyo uganira ubwenge cyane uburyo uburi umujanja igihe mba mbona ubusubwenge byatari none ndashaka ngo abasore bari kundira kukungira abafana b'abagabo cyane buriya ngo iyo bankunda cyane niyo banyumva cyane ndashaka none utugire inama utubwire sani nk'eshanu cyangwa zitatu wareba izo uri bubone utubwire ati uyu mukobwa izi sani izi sinyi nuzibona ku mukobwa majorite ntago aba ari umugore mwiza washyira mu rugo rwawe hanyuma uratuhereza n'iz'abagabo vayise vasi ikibazo cya mbere reka ntangire ku bakobwa umukobwa ushobora gushaka 5 point
5 points eshanu y'umukobwa ushobora gushira mu rugo yego uzibonye yego ahindutse nango ndima yego 5 eshanu umukobwa ukontrola telefone ye ukayinjira mu gushaka yego nakubwire ngo ijya ni kumangamira nunyizera natangira kwa mugana ibintu byose by'abakobwa biba muri teka ngo natangira kukubwira ngo nunyizera eh uziruki biriya bintu byo kugira ngo nunyizera sinwizeye kuko nuko tujitangira kandi ngomba kumakinga shumuntu turi kumwe bimeze uziruke kabisa nubareka ngo byiri kimwe bera byo kuvuga ngo byagira gagira kadiri akabirika akabirika ihagaze aga igire none buri cameraman come on eh okay komeza so bira byo kuvuga ngo ya privacy mu rukundo na privacy ba yego oya nibyo urukundo n'urukundo je t'aime je t'adore ni bintu biba bikomeye l'amour ni 100% mukati nkunyumva l'amour ni 100% yego l'amour nagira ngo nkunda umugabo wanje 80% yego oya kunza umugabo wanje cyangwa namwanze yego ya dushoze so icyo ugomba kumenya mu cuba ni kingi umukobwa first of all ugomba kontrola telefone yo kushaka yego icyo nange ndacyemera kabisa cyakabira agomba kugusezerana aho sagiye eh burya ni ikintu cy'ingenzi none se kubera ko atagusezera kandi yavuze ko agukunda kandi ateganya ko azaba umugore wawe none se amahame se agomba kwitangira imbere azayatangira mu rugo ibyo udashoboye hanze wabishobora mu rugo ntabwo byakunda so ubwo agomba kubwira aho sagiye yego icyo ni cyakabiri cyagatatu projet zose afite agomba kukubaza opinion kugira ngo nawe byinjiremo nibyo bagaragara umuntu uri gushakana cyakane agomba kukujyana muri famiye y'iwabo eh agomba kujyana muri famiye nubwo papa wameze ngikisimba yego uvomye mujye mwicara muri corridor cyangwa mwicarire hanze yego ariko wewe bakubona buryo umugore wawe nduvuga ngo oya urabona ibacu nako abanya bakunda abashitsi sefo ninde se umumama wanga ko umugore umwana washakwa oya ntawe iyo abonye umuntu muzima wicaye n'agashati ke agafunze neza n'agasaha ukamubwira bonjour mama umeze neza karibu sasa ndi narahari sasa ateje narahari sasa mukicara ku irembo mukagura utujimu gaseka akakwerekeza nakugeze kure akakugeza hafi umukobwa akagaruka nindi umuma wabyanga noya ntawe umuma bana uri utangiye kubyanga naba ari umuturage shago mane n'umugore kabisa ahubwo mane n'umwana so ikintu kiri important ira ni ibintu bya ni ikintu cya gatatu yego gere ni cya kane ikintu cya kane yego ikintu cya kane umugore usaba ibintu by'ingenzi usaba ibintu by'ingenzi by'ingenzi eh cyambere amafuta yo kwisiga yego cyakabiri transport nese nkayatanga kiri girlfriend eh nkayatanga kiri girlfriend none se nimba kubaha ari celibataire akakurekera telefone akakurekera telefone we kubera ko utaza utakora ishingano ng'umugabo mutarabana eh okay reka dukomeze none se kubera iki waba kwirekeye ng'umugore kubera ko utamwirekera ng'umugabo okay ntacyo ni vice versa yego sibyo yego ndabyemera ugomba kumusupporting ibintu by'ingenzi yego na utungure nyuma y'iminsi itatu ngo sheri ejo dufite debuff de umushuti wanje none si masengani ufite ariya ubunyohereza ngareba ka gift umva nago abine guje nyuma ngewe abine guje emo avant eh yo rebe emo ukwezi koze none se gute nso na wawe urubiza abashuti wawe ufite birumvikana nuko nyuma ugomba kubineguza kugira ngo nango ndi beka sindi eco bank cyangwa GT bank ngo rifite amafaranga ngo manaje kubigetiza ngavuga ati ndi kubaka akazu cyangwa ariko iyi 200,000 cheri cyangwa mu shuto mu gift ukareba uburyo urugamba ari kuri anniversaire transport kabisa ukiyubaha nawe akakubaha ariko numbyira ibintu uyu munsi ngo cheri nakubwira ngo mama ararwanyoreza amafaranga arwariye hehe none se ngewe ntabwo mfite uburenganzira bwite bwo kureba mama nta kibazo sheri reka nanje noge tujye kureba mama duce muri farumasi tugure umuti ngo dropping kabisa ako kandi uyu sheri ntakanukoroheje nacyo mfite umumotari wanje reka tehuke kari mama
Karimamba yego namafinama oya nabunyizeye kubera gutama amafaranga nyewe njya kuyishakira yego nagicira imitsi umuntu ukeneye imitsi burya na diskisi yagira nibyo abakeneye umuntu yego ahangaza bari kubusuka ireka ntumye hano mu mugi kuri la conseil tumye moto ma adresse yego na kibazo shiri bakoza mu muti ni ibintu biri responsable noneho duhe rero no red flag z'abagabo noneho umugabo umugabo ukora iki umugabo noneho mubi cyangwa se umugabo mwiza uhitemo nta kibazo umugabo wenda yarari umugabo mubi n'umugabo n'umukobwa uzamubona aziruke kabisa cyangwa se ubundi umugabo utabasha kumanuka muri adolescence ubwo umutomboka buri segonda buryo umugore nagari igikoresho umugore utuma bicuba utomboka buri segonda ni waramubyaye uzo buryo arezwe uri kumutomboka iri segonda gute kandi abashaka ke byashoboka papa wa muake kurutuye kumu so muhe ke cyo ni cyambere umugabo agomba kukwereka umugore we salaire yo bagomba kubiza 80% y'abagabo b'u Rwanda sinjya mbibona no ya ntago bikunda agomba kumenya ko atangira kugutresinga n'ahantu wagiye kunywera agacupa amande it's okay banzu nyumve gato wewe wamuheje eh ntacyo ariko eh nta none se gute none se gute kandi ndakubwiye uko mu bintu biri important nibyo uzabukora no azabona ko ari ibintu akugira kutabyemera abakuzi code zawe asubira mu tipara yafite ariko nako yahama ndabizi neza ko mucuma nako yahama right so ugomba kwereka umugore iyo uhemba sheri memo na 500 that is number 2 so ujumba ucyusaba par rapport you to member umenye ko nanje fite inzu yo kwishura yego fite ubukwe ndi gutegura fite ntakamenya ko sheri ni samire gusa kabisa urukunyumva wanaga kurenza diba ni example urukunyumva icyo ni cyakabiri kumenya salaire abagabo benshi nako bajya bereka abagabo ndabyemera icyo ni cyagatatu cyaka umugabo nyamugabo uvuze umugabo nyamugabo umugabo nyamugabo ni umugabo ugomba kumenya inshuti n'amazina z'umugore we Buriya ni ikintu cy'ingenzi buryo ushobora no kugushobora no kumutereta umunsi umwe utabizi nawe kuri Facebook yego kumi niwe magara rero kwanza cyangwa ni nabo bamuteranya nawe yego ako kanu niko nakubwiye ugomba kumenya